kibondo giteye impuhwe kimwe kigisekera mwanzi iyo arazi icyo basiza bw'ababyeyi be nyamara bazira kuko baremwe batabigizemo uruhare nawe niba mukiri impuhwe nubwo yari gitangwa mbuga icyaha yashinjwaga nuko yari umututsi yaratakaga abo bicanyi bakamukwena cyari igihe gishishana muri jenoside yakorewe abatutsi ntawabonaga uburyo bwo kurokoka ariko imana yo mugenga ntiyemeye ko ako gahungu gapfa imyaka ibaye myinshi uwari muto ubu yabaye umugabo ntiyaheranywe n'amateka nubwo yasigaye ari nyakamwe yaratinyutse arakora akiteza imbere no mu bihe byo kwibuka afatiye mbere akomora abandi afite umutima ukomeye wo guhumuriza abababaye akabaye mama ibyiringiro by'uko ejo burya ari heza akanavuga ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi utasaba nka mbari yagupfusha habe n'umubabaro isano y'ubunyarwanda niduhuza koko turumwe ntitukemere ko amacakubiri yongera kwimikwa mu banyarwanda isano y'ubunyarwanda niduhuza koko turumwe iyo sano ni nk'ipfundo ry'umurunga uduhuje twese isano y'ubunyarwanda niduhuza koko turumwe igihe cy'umwijima cyarashize umucyo watashye iwacu isano y'ubunyarwanda niduhuza koko turumwe imikwa amahoro mu mitima y'abanyarwanda duharanire ko ibyabaye bitazasubira n'Imana yiteguye gushyigikira imigambi myiza dufite dore dutegereje umunsi w'ihumure ubwo Yesu azaba agarutse agatsinda urupfu by'iteka ryose dore dutegereje umunsi w'ihumure ubwo Yesu azaba agarutse agatsinda urupfu by'iteka ryose.